Kaze kuri vya media na makuru atandukanye agenda avugwa hirya no hino ku isi amakuru abagenda caracara ku mbuga ngo nanyambaga zitandukanye mubwire ngo nyine kurikiranye vya media niba utarakora subscribe ikoro uyu mwanya kabisa nimana kugezaho inkuru y'akababaro ku banye Congo bose muri rusange aho president Makoro yakuriye inzira ku murima president Kisekedi president wa Congo nyuma amushinza ko aho yanyuze ajya ku butegetsi hazwi neza cyane utse byagenze guteniza gatebe ni challenge songa ubugari ni umara gushya dusangire ariko dusangira nkubwire imwe nuko president Emmanuel Makoro ashobora kuba yabaye nka zanzo zimbi kubanye Kongo aho yabakuriye inzira ku murima akabwira ko bakwiriye guhagarika gushinza amahanga ibitagenda neza mu gihugu cyabo yewe akarengaho akabacisha bugufi Kisekedi wasabiraga ibihano u Rwanda akamwibutsa ko uburyo wageze ku butegetsi buzwi neza Makuru yakomeje uruzinduko rwe muri Afrika muri Repubulika Demokarasi ya Congo nyuma yo kuva muri Gabon no muri Congo Brazzaville kuri uyu wa gatandatu nyine yageze I Kinshasa yakirwa na Minisitiri w'Intebe Samarukonde nyuma yo guhura na Kisekedi ndetse bakagirana ibiganiro n'abanyamakuru bitandukanye ubwo yatangiraga nyine mu magambo ya mbere ya Kisekedi harimo ingingo ijyanye n'uko gihano cye igihugu cye cyatewe n'u Rwanda mu rugamba rudasobanutse abanyamakuru bo muri Congo nabo bari muri urwo murongo nyine babaza Makoro impamvu igihugu cye idafatira ibihano u Rwanda abanyamakuru wa ba radio Okapi yabaje Makoro ko FDLR yinjiye muri Congo kubera uruhare rw'u Faransa nyuma yuko nyine ya abagize umutwe bari bamaze gukora genocide mu Rwanda yakomeje yavuga ko ubu mutwe umaze kwica abanyekongo barenga miliyoni 10 zose ati mwe mwabinjije mu iki gihugu mutaganya iki mu gutanganya gukora iki kuri icyo kibazo nyine cy'umutekano muke mwateje mu burasirazuba bwa Congo Makoro kumusubiza yagize ati yavuze ko yiteguye gufungura amadosiye yose y'amateka y'ibyabaye nkuko nyine yabikoze ku mateka y'u Rwanda ati niba hari icyifuzo cya president Kisekedi niteguye gushyiraho komisiyo yigenga y'abanyamateka igomba nyine kugaragaza uruhare wa buri wese yabwiye abanyekongo ko guhera mu 1994 imitwe myinshi yitwaje intwaro yakomeje nyine kugaragara mu butaka bwa Congo kandi nyine ngomba yagumye guteza umutekano muke ati kuva mu mwaka 1994 nabwo ari kosa ry'Ufaransa mbabarire kubivuga gutyo mwananiwe kurengera ubusugire bw'igihugu cyanyu yaba mu buryo bwa gisirikari mu bijyanye n'umutekano umuyoborere uko nuko kuri kabisa nabwo mukwiriye kujya gushaka aho mushinza abo hanze kuri iyo ngingo nyine mwe ubwanyu nimwe mugomba kwikemurira ikibazo Makuru yabwiye abanyekongo ko yemera ko ukuri kw'amateka kujya hanze ariko ababwira oya kukuba bikoreza umutwaro ibibazo byabo Ufaransa avuga ko ahubwo igikwiriye ari ukureba uruhare rwa buri wese harimo n'urwa Congo ubwayo hanze n'ibindi bihugu byo mu karere yavuze ko mu gihe Congo yaba ifite igisirikare gikomeye igaharanira ku amahoro agaruka mu bice byose by'igihugu hakimakazwa umutekano ku buryo abakoze ibyaha babiryoza ubufaransa buzayiba inyuma ati ibyo byumvikane neza mu gihe mufite igisirikare gikomeye mugaranira umutekano ubufaransa twiteguye kubaba inyuma Makuru akomeje agira ati ibi biyongeraho umukoro wo kurwanya iterabwoba IDF n'umutwe w'iterabwoba uri ku butaka bwanyu wara ubuhanganye n'umutekano ushobora guteza ibibazo uyu mutwe nyine ushobora guteza ibibazo bikomeye muri Afrika iyo mitwe nyine igendera ku matwara ya Kiisilamu ikwiriye kurwanywa kuko ni ikibazo cy'umutekano w'igihugu muri rusange ku bijyanye n'umutekano M23 yavuze ko Ufaransa bwafashe uruhande ruzwi kandi usobanutse kuko bwamaganye ibikorwa
bikorwa bya M23 n'abayifasha ndetse ko buri ruhande rukwiriye kubazwa uruhare rwaro harimo n'u Rwanda yagaragaje ko akarere kafashe uruhande rusobanutse rujyanye n'ibiganiro muri rusange ati dufite amahirwe yo gukemura ikibazo cya M23 mu gihe nyine cyemejwe ibyemejwe bishinzwe ku mu bikorwa ku kibazo cya FDL rimakora avuze ko uyu munsi ugemura ikibazo cy'umutwe wa FDL umaze imyaka myinshi abantu bakwiriye gukurikiza ibyemezo by'i Rwanda muri Angola yavuze ko abazabangamira igahunda bazagaragara kuko hari abagenzuzi bigenga bashyizweho mu kureba ibyubahirizwa ry'imyanzuro ya Rwanda muri Angola ati abazangamira iyi gahunda bazi neza ko bazafatirwa ibihano imyanzuro ya Rwanda isaba ko umutwe wa FDL ishyira intwaro hasi ariko kuva wafasha uyu mutwe wakomeje ku mikoranire yawo n'ingabo za FARDC ndetse na raporo ya Loni iherutse kubigaragaza ko FDL na FARDC bimitse imikoranire bakoranira hamwe rwose Gisekedi yavuze ko RDC ishimira Ubufaransa no burayi mu kubafasha nyine bwahaye igihugu cye mu kwita ku bavanywe mu byabo intambara yo mu Faransa bwa masarazo bwa Congo ariko avuga ko hari ibindi bikorwa bikwiriye kubahiriza muri byo yavuze ko M23 ikwiriye kuvanwa mu bice byose irimo hanyuma abaturage bagafashwa gusubira mu ngo zabo ibyo nyine mu gihe ngo bizaba biko zwe bizafasha komisiyo y'amatora kugereza imashini zibafashisha mu gutora zibafasha gutora nyine mu gufungura ibiro byabo kugira ngo abaturage bitorere abayobozi beza kandi babakwiriye yavuze ko mu burengerazuba bw'igihugu ibikorwa byo gutegura amatora byakozwe neza buri gihe ubu biri gukorwa rwagati mu gihugu no mu burasirazuba hamwe na hamwe ati ikibazo gikomeye ni mu gihe nyine ni mu bice umutekano muke urimo aho nyine dukeneye ko amahoro agaruka kugira ngo tubashe gukomeza gahunda y'amatora bitari ibyo dushobora kwisanga habayeho umubukererwe mu buryo nyine bugaragara ku buryo byagira ingaruka ku itariki y'amatora Gisekedi nyine yavuze ko kubijyanye n'ibihano abasabira u Rwanda avuga ko rukomeje gusahura ngo igihugu cye asaba amakoroko agaragaza aho ahagaze abari bitabiriye mu inama yose mu cyumba bose bahise bamuha amashyi menshi y'urufaya yamaze hafi umunota wose Makoro yahise afata ijambo amusubiza ati ndangira ngo mvuge mu buryo busobanutse ko nasobanuye uruhande rw'Ufaransa rwatanze umusanzu wacu mufasha bw'ibijyanye no kwita ku bantu ndetse n'ibijyanye na politiki ariko nabwo ari Ufaransa buzazana igisubizo ibi ndabivuga nkize amanga nabwiye Perezida Tshisekedi ko nshingiye kuri gahunda zashyizweho ko mfitiye icyizere Perezida Lorenzo muza mu biganiro by'u Rwanda na Congo nizera twifatanye neza neza ko abishyize hamwe nta kibananira kuko twizera ko inzira zashyizweho izaba izubahirizwa kandi nibwira ko mwese muri iki cyumba nicyo mwahitamo yakomeje agira ati kubahiriza ibyagenwe kuko nicyo kizakumira intambara umutekano muke ugahagarara hagakumi hakaza amahoro masa bakuru avuze ko gahunda y'Ufaransa yo kwivanga muri politiki ya Afrika yarangiye ahubwo igishyizwe imbere ari politiki y'ukuri igashyira iganisha ahazaza heza umugabane wa Afrika ni amakuru mbangenda nkugezaho acara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga umbwire ngo ukurikiranye via ama media niba utarakora subscribe ikore uyu mwanya mbangugezaho amakuru ari updates kabisa no kuvuga ngo nyarukira aho ngo handitse ijambo subscribe biroroshye ni ukureba hasi ukandika ukareba ahantu handitse ijambo subscribe hanyuma
ukahakanda ubwo urabayemeye uko nyine buri munsi umunsi kundi nzanje guha amakuru ari updates amakuru utasanga handi uretsano kuri Viama Media wayifite igitekerezo watwandikira muri comment kandi none ushaka kutuvugisha aho ngaho muri about muri community hanyuma nimero ya telefone watuvugisha kabisa ukadukontakta hanyuma tukakuganiriza tukaganira tukayaga kabisa kumugani wabashinga nahe hanyuma rero mubwire ngo tuzahure ubuta cha.